munsi karati yanjye n'inkota yawe tubirebe. Tayari buriya igabugabo si ikintu, gusyo si ikintu, umuntu nagusyuguriza uzamenye ko kagiye kuba. Buriya buri muntu yanga umusyuguriza, iyo mubwiye ati tubirebe ujye umenya ko kagiye kuba, buri wese aba yiyumva karati yewe inkota nawe yinjiye ntazi ni aramubana arayivuna bya nyabyo arazivanayo amukubita nsuki aramushani. Yani iyo nsuki kira ni igiki gusa aramukubise pe ewe aramutsinze. Match iryoshe kubi shafe nashubije nyuma nabamombye naba ntari siniya kwifarashi avayo n'undi araza inkota aho yinjiye aramubanira karati yanjye ku nkota yawe arayivuna aramutega amukubita nsuki amutera akantu ikibara gisoroma. Ayiwe biriya nibyo aramuhaye inkota yivanayo arayohereza umutwe wa shoferi utwaye ikamyo barwaniragamo. Karakimani filimi iraho, ikamyo ibura balance na ekiribure tayari siniya kwifarashi. Umuterankunga wacu mukuru ni Jafet and Family, niyo Vision Shop ikayonza mu isoko hagati ndani ni iduka wahiramo buri kimwe cyose kira kintu icyo ushaka cyose. Kuri detaye kurangura wegerayo, ibitenge by'abamama, imyenda y'abana, amasafuriya, amasahane, teremusi, ibiyiko, ibikombe, buri kimwe kiriyo. Imyenda y'abasore, imyenda y'abakobwa, mugere muri Jafet and Family New Vision Shop mu isoko hagati rya Kayonza. Bakora buri munsi 24 ku yandi baba nahari. Avuye mu ikamyo kimwe bavanyemo ijisho n'inyonjo, indwanyi ziracyahari, ntibirarangira. Umuginga vuye muri Japan kwifarashi yigajutse. I thought you'd win. Shauru matari kurenza ko twabikekaga. Okay, ko nadasite yari dagata. Nakifuje ko kayiko yaba hari akabari ukwica. Nimwe mwamuciye akaganza. The bitch was the one who kira kibiki nicyo cyangwemo ijisho. Bamutunga imbunda. You'll see her soon. Tegure gupfa rero. Upfira rimwe musange kayiko. Saso aratangira. Mumubone reka twishime, let's have some fun. Nabyo bimeze nk'ibisazi bize ngo nabyo bikunda umuntu bahanga ni higabugabo nibyo nakubwiye. Buriya gusyo buri wese akunda umusyuguriza. Buriya uzarebe kumwenya abana bagiye kurwana ngo nyishyura inka zanjye, buri wese umushyurije amaraso bituma barwana utarekera. Sasa naha bana bakunda gusyo saso no kubasyuguriza. Barembwa n'umugabo biramukuri hagarara. Barembwa n'umugabo gusyo no kumusyuguriza ihigabugabo. Tayari ngo kagabo gatao kavuye muri Japan shaka mushikiwe buradara shaka sister hagera u Rwanda ruherera ari topa baguye Bugande. Garuka arenga umupaka aretse shagaruka tuka yawe amukubita mawashi geri kandi sasu karaskwata dari kimberi mwana teri kimberi chaw yaje gushaka mushiki arabunda kagabo fata soke dore bagis. Ayiwe bangubise ingumi y'umutima, yamukubise ingumi yo ku mutima. Kubise utugabo shawe turacyaza ni twinshi. Shaka sister brother nana kimbere nana chaw tugabo twaje umwana yitsimba hano tugabo ni twinshi nana kubika ikintu baraza ajya aritsimba nguriya akakavayo yawe ugenga ayiwe wari ayiwe nari sinahaga yazuye ku ifarashi igajutse nk'imbwa bavuga ngo niyo shitani azazira. Harya ifarashi shitani yazazira ngo ni iyi niba ngari yigajutse, ariko nge ngenda ku ifarashi isa nk'iya Yesu, isi yanjye isumwe rifite n'amababa. Usore kumba ameze nabi ya nkota kanye nkota kumbe cyitsembye yewe kimukubita ntunshingaho ndakwirahiriye yewe mbega igikobwa gifite imbaraga shabura turebe ako gasanga umuntu aravuga
aravuga ngo njye nta mukobwa wanesha uretse umukobwa agese nibaza uyu mukobwa murwanye yakuvunira umuheto yamujyane wese karatimani umukobwa nawe umukobwa yikije yakazi kiramutera uyu musore nindwanye ariko umukobwa vanya wewe udutera wakahungu we akagabo nkawe kajyagaye ubundi bukaje kariye umukobwa nikije yakazi ari hano umukobwa nindwanye ikazi bakubise karatimani umukobwa ararwana kibandikazi kiri hano ikirekire shawo cyakubise karatimani arahungetwa kivayo urumogi do nirwo ruba rugisetsa we muginga sana twashoye bizinesi ducuruza abana b'abakobwa ducuruza urumogi pombe karatimani aragita karate irindi jisho njonogo niyo umuntu avuga ngo nakujonogo uzamutinye njonogo bya nyabyo zibaho karate njonogo irindi jisho umuntu nakubwira ngo nakujonogora uzabyemere umuntu yajonogoye undi karate njonogo irindi jisho njonogo ibaho bya nyabyo njonogo burya si igihuha karate njonogo dore njonogo hehe dore njonogo karate njonogo njo yaze ku ifarashi igajutse mwimwe bavuga shitani azaziraho ifarashi imwe ya shitani karate siniya ku ifarashi njonogo